Icyo kikiza ndagaswe. Iki cyana ni Ewana. icyanjye kabisa, dore kiba cyansohokanye, cyanzanye hano. Nese mwana wa gutayemo? Eh. Ko ndabona ari mwiza se bya hatari. Uyu mwana ni mwiza, ararenze. Okay, so ureba se ukuntu byagenze ugikundana na bwa bukobwa bumwe bw'uburara? Ewe shana, mwiza shaho, ewe. Hari ibintu byahindutseho. Bwa bukobwa bwankatiye nyine, buriya nyine bwari ubugoryi nyine. Urabona nsigaye nambara icyangwe nyine, meze neza tu. Ikimbabaje ni kimwe rero disi buriya. Mbabarira wa mukobwa we, ntakugoye, uhumirize mu masegonda 4 wenda cyangwa 5 ngukore surprise, mbabarira. Waretse se chéri wanjye basi akamfuka mu mazi? Ngenda bikwisaba nyine, ndagusabye binyemerere kandi ntungure, binyemerere wipfuke mu maso. Okay, mbabarira. Bumbura amaso, ubonye iki? Iyi mbwa ni wari umupfanga. Ako se mwakabyaye ngo iyi Ntabwo mbwa. nzi ko muri mu satani. Asubiye n'imbwa koko zinikira. Ahubwo nimushaka mwicane. Cabakize wabakijije. Oya, ntabwo nabakiza, ahubwo dore kumbe icyo. Bakize ariko. Naramwanze no. Si ibindi cyo bakabyarana. Ndamaye. Narakwanze no. Abakobwa ni abagome. Sharahira ngaho, ibi ni iki? Chéri, urareba, chéri, byose ni wowe. Chéri, ureba ibintu munkoreye. Kabi kabi. Ngaho. Ko ndi umugabo. Mati. Mba nani muri umugabo. Mati. Manuka, manuka. Emera icyaha gahambirwa, emera icyaha kavuze. Njye nemeye, njye mugumane. Bamugumane. Mugumane. Muswera aranakubita bro, wambabariye ma. Yo. Salamu. Salamu alaikum. Alaikum salamu Wa alaikum wa salam wa barakatuh. barakatuh. Uri umuyisilamu? Eh, ndi umuyisilamu wa danger uci. Reka reka. Eh. Umusiramu asanga inzoga mani. Umusilamu se kuba nywa inzoga ni ibintu birenze? Na Yesu yarazinywaga na Muhammad mbese. Yesu yarazinywaga. Boringo. Ya. Mwana, icyo kikiza ndagaswe. Iki cyana ni Ewana. icyanjye kabisa, dore kiba cyansohokanye, cyanzanye hano. Nese mwana wa gutayemo? Eh. Ko ndabona ari mwiza se bya hatari. Uyu mwana ni mwiza, ararenze. Okay, so ureba se ukuntu byagenze ugikundana na bwa bukobwa bumwe bw'uburara, ntabwo wambaraga neza, none urebe ukuntu usigaye usa, usigaye unakaraba uri ku cyawe. Nsigaye nkaraba, nsigaye ndi ku cyangwe, meze Nese neza rwose. Uyu mukobwa ni umudiaspora man. Ni umusitari urenze kabisa. Ko ndakwitaho bya da. Aranyitaho rwose. Ibyo ni ibintu byanjye byo kumwitaho, kuko namubonye mbabaye. Kuki umwe wese ntabwo bafite amatsiko? Urumva nyine nyihura n'uyu mwana. Umukobwa ni mwiza shaho. Kuri njye hari ibintu byahindutseho. Ewe shana, mwiza shaho, ewe. Hari ibintu byahindutseho. Bwa bukobwa bwankatiye nyine, buriya nyine bwari ubugoryi nyine. Urabona nsigaye nambara icyangwe nyine, meze neza tu. Ikimbabaje ni kimwe rero disi buriya, ni uko uyu mukobwa nzi ko yakonaraga na matsiko. Matsiko? Yego, matsiko umusitari uzi nawe. Ya matsiko n'imbwa, ntabwo ari umusitari. Imbwa. Reka tubyihorere nyine, tuzarebwa n'umugabo uriya mu minsi iri imbere. Ndetse Sha, tuzamureba ndetse rwose. rata baby, kuri guseka. Okay, ni uko uvuze uwo muntu. Ukumva bigenze bite? Depression izamuka. Ese numva sinzi iryo zina, ndi kumva nashaka no kurya umuntu cyane. Kubera ubushize wamuhaye impeta. Oya, uyu nguyu urayimusigira, urayijugunya, urirukanka mu kiganiro. Basi. Umva se, uwo matsiko muvane, uwo muvaneho tu, uwo nguyu. Ya, atayikoze. ni imbobo. Ni imbobo. Ni imbobo. Umusitari ngo ni imbobo. Ni imbobo, iriya ni imbobo yigendera. Reka reka. Dore wambaye n'indi mpeta disi, akurusha abakobwa ni abagome. Kubona umuntu wayinyambitse. Wambaye n'indi mpeta koko. Anaranyimwambitse rwose tu. Ndetse reka nkubaze data baby. Yego. Njye ngufite surprise pe. Ese ni iyihera? Itimba ya danger. Okay. Ngenzi umuntu ugukunda. Amatsiko anyishe, nta kuntu wambiramo gake. Ngenzi umuntu ugukunda, ndashaka. Ukunda kuruta uyu? Numva aragukunda, njye ndabizi neza, njye ngiye kumuhamagara aze mu kiganiro. Okay. Numva se nawe Reka undi mbanze muntu nkubaze. ushaka. Umurata Boringo. Yo. Njyewe niba amukunda ntabwo ari bubangamire, sibyo? Najya base wenda amurebe gusa mu kiganiro, amusubiza bati: "Baby, ndagukunda." Reka njye mushyire kuri phone muhamagare, ni amasegonda 15 araba Muhamagare. ahageze. Muhamagare numva uwo ari Sibyo? we numva. Araba ahageze, hanyuma turebe ibyo ari byo. Sibyo rata? Chéri, nizere ko utari burakare. Njye ntabwo ndi burakare tu. Nubwo waba se. Nanjye reka ndebe uwo muntu, nshaka kumumenya, nkareba uwo ari we. Yego. Iyo mbwa nshaka kuyimenya. Ntabwo ari mwe. Oya, witwa nawe ni imbwa, utari se uwo ari we. Ako wa mugani. Umukobwa mwiza nk'uyu mwanya ngo reka tukanga ngo ni n'ubundi imbwa. Ntabwo nzi uwo ari we tu. Shaka ufite umukobwa mwiza. Ese ubibona se? Njyewe arambwiye ngo ari busy, ko amuhe message nayimuhaye, mubwiyeho undi araje. Ambwiye ko Ari agana hehe se? Mbwiye ko umunota umwe ari bube uhageze. Sinzi aho ari, gusa mbwiye ko ari hafi. Njye mubwiye hano turi, aravuga ngo araje. Ariko Reka murindire naribi, ariko nizeye ko utari bunsenyere. Kujya ntabwo nagusenye njyewe. Mana twanashika. Umva se. Oya. No, amahitamo ni ayawe, niba wisenyera wisenyera, ariko njye singusenyera. Oya, ntabwo namukunda gusa yabasetse. Njyewe nshaka kureba uwo muntu ukuntu asa. Ariko uyu mukobwa ni mwiza bya hatari. Uramubona se? We. Iyi mpeta Data, namwambitse umva mbere ni izawe. Reka mwibarize, kugira ngo umuntu agukure kuri uyu mutipe yaguha iki kugira ngo mutandukane? Se byagenda bite? Ntacyo. Afite amafaranga, afite imodoka, afite inzu nziza bya hatari, Oya, ari ibogari. Njye ntabwo nkunda ubutunzi. Ukunda iki? Urukundo ni Ukunda iki? Urukundo ni iki se? Okay, pfa kuba nkunda yanjye mukunda, tutabeshyanye. Ariko ibyo ngibyo, amafaranga arashira, niyo modoka ikaba yanagonga cyangwa igashya. Yanashya, n'indege nayo irashya. Ngeze kuri uyu mutipe ndeba ntayo afite, umukunda iki? Urukundo afite Ase reka mbanze nkubaze. Ntabwo namukurikiye amafaranga. Umva, reka mbanze Umukurikiyeho iki? Kuri konti yanjye uzi uko mpagaze? Ese urasa n'amafaranga mani? Yego, ko mana yanjye. Urabona uno mu baby? Ntabwo usa nk'umuntu ufite Uno amafaranga. mu baby nyine ahantu yiberaga state. Mubwire ko hari urukundo Uru ni urukundo tu. Ibindi byose biraza. Ntabwo ari ukugombera amafaranga tu. Mbabarira, wa mukobwa we, ntakugoye, uhumirize mu masegonda 4 wenda cyangwa 5 ngukore surprise, mbabarira. Waretse se chéri wanjye basi akamfuka mu mazi? Ngenda bikwisaba nyine, ndagusabye binyemere kandi ntungure, binyemerere wipfuke mu maso. Okay, nawe. Amasegonda yonyine. Bumbura amaso, ubonye iki? Iyi kasa ni wari umupfanga. Akose mwakabyaye ngo Ntabwo ni nzi imbwa. ko muri mutaka. Asubiye n'imbwa koko? Ngo ni imbwa? Wowe uri imbwa. Ubushize Imbwa na man. gasopo, nanone uyu ni umukunzi wanjye mushyashya, nanone uragarutse man. Baby, Oya, nanone uyu ninde muri kumwe ma? Nanone uragarutse man. Ase mwakabyaye nuko kumaka. Baby, uyu ninde muri kumwe? Fasha nkwereke, fasha nkwereke. Baby, Ngenda bize ko mugambaye nikira. Ahubwo nimushaka mwicane. Caba kizi wabakijije. Oya, ntabwo nabakiza, ahubwo chéri kumbe icyo. Bakize ariko. Naramwanze no. Gusa ibindi cyo bakabyarana shaka ahubwo n'abagome, uraseka nta soni. Wihute. We twakintu ikintu cyarasazira. We, baby, baby, Ntabwo bishoboka, niba gufite. Yabaye data. Baby, sureba. Mutangura muri kamera mukayita. Ibyo sinabwo. Yambaye. Narakwanze. Yambaye data. Sureba. Abakobwa ni abagome. Ahubwo bakwice. Uba mwice. Oya, ndamwica rwose, ndamwica ahantu hose ngeze. Umva nkubwire man. Umva. Uriya mukobwa njye Njye ndamukunda. wowe uramvangira. Uriya mukobwa ndamukunda. Man, wambabariye man. Wambabariye. Narakwanze. Matiri mu Rwanda mwana. Man, wa. Chéri, njye. Ntabwo ngikunda. Chéri. Chéri, wandetse. Ese wabakijije mwana? Ntabwo bishoboka. Chéri, wandetse. Abakobwa ni abagome. Yambaye nka data nikira. Ujugunye nduba. Yambaye nka data. Chéri, we. Chéri. Ah. Napfuye. Wambabariye man. Mbabariye. Basi man. Mbese mwumvikane mwana, muri kibagora mwana, abantu ntabwo bararwana koko. Yambaye siko mwana. Njye ngomba kumwanga. Wamubariye mwana. Sinazongera, ntabwo mubabariye. Wambabariye. Ntiwamukubita, yaramubabaje bihagije. Sharahira ngaho ibi ni iki? Chéri, urareba. Chéri, byose ni wowe. Chéri, ureba ibintu ubu nkoreye. Ase mwana. Wambabariye. Mwana mwarasaze mwana. Uranshaka. Abantu barasaze daga bagenda, ndabona pe. Uranshaka. Babarira, umanuke tuve hano hejuru. Ibi ni ikira. Manuka, manuka, manuka nkwereke ko ndi umugabo. Benshi hejuru. Kabi kabi. Ngaho. Ko ndi umugabo. Mati. Ngo none muri umugabo. Mati. Manuka, manuka nkwereke. Ishyira inka zanjye. Manuka nkwereke. Ishyira inka zanjye ngewe. Ahantu hose ngeze. Mukora mu itama. Urambaza. Ngaho. Urambaza. Mwana, uranshaka. Wagira ngo se muri inkende cyangwa muri ingwe? Uranshaka iki? Manuka. Uranshaka iki? Manuka nyine. Mwana, Abantu ntabwo bapfa umukobwa, bapfa umugore mwana. Manuka nyine. Manuka, Manuka manuka. nonyine we nanjye. Banza nawe. Murwane hejuru, murwane hejuru turebe se. Manuka. Murwane hejuru turebe. Byamaye. Manuka, manuka. Ibintu byarasaze ra. Jene kuta. Numva nahita. Urumva. Izo wize? Genda. Mani do nagukubita. Okay, reka nze noneho musange. Ngozi nyine. Ehe, musange turebe. Vai. Amaye. Mbona mumeze nka CTU. Aracitse we. Kigize ubwoba cyangwa amatsiko? Mani. Okay. Ngaha. Reka nze. Murware mana, muve mu bintu by'imikino mana, murware mugende ubundi ejo undi nyine w'umukobwa cyangwa mubireke. Reka mwacumu. Bro. Ikintu cyo gukina. Mani, wanditse. Ubundi ejo undi Bro, wanditse. Yamaye nka data. Bro, wanditse mani. Bro, wanditse. Mani, mani. Mani wanyishisha mani kamera. Nyine emera icyaha nyine umukobwa mutware. Emera icyaha. Emera icyaha umukobwa. Reka reka. Emera icyaha agahambirwe. Emera icyaha akavuze. Njye nemeye. Njye mugumane. Bamugumane. Mugumane. Ngomba kuguha agasopa. Yego. Wa mbere waramutwara. Yewe nawe urashaka kumutwara. Oya nemeye. Bera, Matsiko. Bera, Bera. Haguruka, Bera naramutwaye. Yego. Bera namutwaye. Hanyuma uyu nguyu Urumva? Uyu nguyu. Bera ko namutwaye. Urumva abakuru bari bategetse ko ngomba kumumena umutwe. Ukiyahura. Ubwonko bukasanira mu mazi mu rutare rwa Mwogo, nanjye bantegeka kwiyahura. N'uyu Ntabwo nguyu nawe se baragutegeka kwiyahura. Ntabwo bantegeka namuretse. Okay. Mureke. Matsiko. Mani, umva, Boringo, mureke mani, mubabarire. Mubabarire mani. Mubabarire. Nawe rero urabyivanga. Mubabarire, oya. Ndakwereka ukuntu njyewe. Oya, mubabarire mani. Sibyo. Babarira mani. Reka mbanze muhe gasopo n'ikindi gihe nazumva. Reka njye mbibarize. Reka mbibarize. Matsiko Babarira, man. agira indwara yo gukunda abagore. Si ubizi? Yego mani. Matsiko barakurogesheje. Mani nanjye ibi byose simbizi. Ukunda abagore. Uriya mukobwa njye uruzi ndamukunda. Nari namwambitse nawe icucu mbabaje mani. Nuko niyo bwambitse impeta mani. Wanditse Mani, Boringo, siba mani. Mani wanditse wongegera. Kamanda ku Ma, muswera aranakubita. Bro wambariye ma. Nze nkwereke sha. Yamaye. Ikintu cyarasezera. Ma, ga ngwino. Ngwino. Yamaye. Mani ndabera ku ndabera Aya mazemo. Abagore barakurwa kweri pe. Abagore murabakunda no kuri Imana. Ndetse ntabwo naguye umugore. Sigaho mani, usuye mani, Mati, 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 sigaho mani. Oya uretse. Mani ngegera. Sigaho mani, sigaho mani. Oya uretse. Mani ikindi gihe n'undi muntu. Sigaho, sigaho mani. Sigaho mani. Mani kimana. Mani mbabarira. Mani kimana. Twese ni abagore gusa murimo gupfa. Ngaho dama, ngaho. Harahira. Ndekwa kanya. Ndakwica none. Oya, Mati, sigaho. Sigaho utije umunyarwanda. Zana niyo ntebe nkwereke. Have. Mbabarira. Bakubita. Utije umunyarwanda. Mani mbabarira. Neme. Umukobwa yabasiye mani. Nanjye ndabafata mpaka ni Nagiye ma. Matsiko yijya ya. Ndakwica we. Mani mureke mani mureke Boringo. Mani wandetse ma. Nyendeko. Matsiko Ma. Mani wandetse. Hapiki imana. Nyendeko. Tugende mwari. Nyendeko. Nyendeko. Tugende mwari. Nyendeko. Mani mama. Matsiko musiga mwana muri muki. Yamaye. Ikira. Sha nagucika ndagufa. Matsiko mwana. Matsiko mwana hambirwamo. Ndeka ma. Mani wandetse. Murafite imana. Turagenda bakane. Wava umukobwa. Nyine mubyandikure. Mwana muri ngo mureke Tujya bana. kubikemura ibintu neza. Eh birangira. Nareka tugende mwara mu gipangu. Yego. Aho tugeze si Imana. Nandeka. Mureke. Nemeye basi. Matse yemera. Wamuretse. Wamuretse. Arongera acitse we. Cya kihambirwa cyarasaze mwakabyara mwe. Ndamwica. Cya kivura muheto. Cyahondo. Ah. Genda gihe. Ntabwo mu buzima nzongera uriya mukobwa. Aya. Genda muretse nkuyeho bari banyishe. Urabeshya ya. Bonye uriya mutipe ukuntu akubita. shamwe. Zigatera amasiporo nka shitani. Ameze nk'ingoma. Reba ukuntu nahagiye ma. Muzika nkubise urushyi. Ubundi ubwanwa hano bwa mu gutwi buracyarimo. Nta burimo bwavuye mu mwana yabupfuye. Yaranyishe ma. Muva umugore mani. Mani mbara kuriho kamera. Ya. Kuriho kamera ndakwinjira. Ngende igendere. Kuriho kamera. Ashwi. Ibyagoye n'abana bitoroshye.